record yarayunyumvishaga ati nyumvira wao nari ndi kumutaka mvana mama Charlene n'umukozi w'Imana nemera n'ikiganza kiwe cyonyine kibagindumwe nyimara kumva bya bitutse mitambihindura zero Impemburo TV ibyo ntibibaho n'ubupagani bugeretseho n'ubuteka mutwe eske wakoze ibyaha urashayisha ingaruka z'ibyaha zimaze kukugeraho ntiwanemera kugeragezwa nk'uko Imana igize gute ibishaka uhise ubona ko ikibazo ari uko utagize gute utabyara none se yarabivuze ko atabyara Impemburo TV ejo bundi durutse kwa Charlene ari kutubwira ukuntu ADPR yamubabaje kamukomeretsa ko yayisohotsemo ku ruhande rumwe ntago nemeranwa nawe kubera ADPR arayibeshyera arayibeshyera gute ngiyewe icyo nkubwiye ku ruhande rumwe kubera sindi umukristo muri ADPR yego nitwakoranye ivuga butumwa ritandukanye yego ADPR yamubabaje itese Impemburo TV kamere yiwe yo mu buzima busanzwe bwo mu rugo ayikuraka nayizana no mwiyobokamana mupfa kuba mufitanye ikibazo uburetse bura nubona ko nkanze ikibyima ntagiciye hejo uburetse uraje uburetse nzaba nkumvisha record ubu ngo witeguye kugiye kwakira nge ndamwiteguye Impemburo TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi reka nongere mbasuzure mbaye kaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitonize ko uyu munsi ruzo ko kubera mwiza niba ni mugoroba kandi nizeye kuri buze kugira ijoro ryiza iyi ni Impemburo TV ni gihe cyacyo guhembuka kandi ugahembura abandi nge nitwa fitani bari kumwe na Kristo ku majwi n'amashusho uyu munsi tugize umugisha wo kongera kwakira umukozi w'Imana Ezechiel nubwo dutangiye ari kuri telefone Ezechiel Karame karame. Ahimbazwe burundu. Urumva? Mwami Yesu wanje ungaburira saa sita ni mugoroba nahimbazwe. Mbonye wakiye telefone ngirangara umuntu giye gusengera. Oya ntagaruka kumusengera ni wa mudamu mama pasteli uje mu kiganiro mukanya. Yego. Amakuru cyumeze ute? Ndashima Imana urebye imbere n'inyuma magaze bwuma Imana ishimwe cyane turanezerewe rero kongera kukwakira ku Impemburo TV nange ndanezerewe ku mikaze ku Impemburo TV ya kandi n'iby'igiciro cyinshi ndabyishimiye urabona mfite umucyo w'Imana mvuye banguka urakeye urakeye mvuye banguka ngutabare guhamagara amavuta y'Imana urumva mfite groupe yitwa Philadelphia tuba turi gusengana kuwa gatanu no kuwa mbere guhera mu gitondo saa 12 niho mvuye rero urumva amavuta ntiyabura ariko ranakeye uretse namavuta gucya ku myambarire cyangwa gucya ku ibi ni hose mane habwe icyubahiro ibirimo iragenda yica igini muri iyi minsi uri kuntungura cyane hari ijambo rimwe ubwo duherukana mu kiganiro ndi kurwanira ishyaka Imana Imana yumvise uburyo nyirwanira ishyaka itihaguruka n'imbaraga nyinshi irangije kuraho rya kote ryiri kuburano irangije guhereza costume wakabonye ariko niba karahanaguye karashinze neza kafite amavuta nibyo ya turanezerewe cyane kubana na Ezechiel ni umuhanuzi w'Imana umukozi w'Imana twicaye ni kuri Lalome Business Center hano kwa guhafi yo kwa padri bafite jardin nziza ibyumba byiza wakoreramo inama wakoreramo ubukwe wakoreramo washyiramo office n'ahantu heza cyane waruhukira wakora serivisi zawe zikagenda neza cyane uyu munsi rero tugize umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana Ezechiel ndanezerewe cyane kandi ndishimye kubana n'abantu b'Impemburo TV aho bari hose ndabizi badukurikira bari mu bigo bitandukanye Amerika, Uburayi, Canada n'ahandi henshi cyane no mu Burundi bariyo buri muntu wese ukunda gukurikira Impemburo TV unankurikira ndamushuhuje mu izina rya Yesu yaba ari ku gisasiro ni yumva ijwi ry'Imana rivuga ngo byuka kuri icyo gisasiro kuko igihe cyo kugukiza kirageze mu izina rya Yesu amen amasezerano Imana yagiranye nawe ni wumva ijwi rikubwira ngo injira mu masezerano niko Imana ivuganye nawe uyu munsi biciye ku Impemburo TV akiri igihe cyacyo guhembuka amen.
unyinjije mu mavuta injiramo mu izina rya Yesu mavuta nagufate natuye amavuta ku buzima bwawe mu izina rya Yesu reka tubanze dusenge banze dusengere twinjire mu iki kiganiro kize guhembura imitima y'abantu benshi badukurikira haleluya haleluya uwiteka uwiteka giti kinganza marumbi sambi tarumba bwugamo bw'umugaru gitare cy'amahanga twugamamo tugashira izuba imvura nitunyagire izina ryawe nirihabwe icyubahiro muri aka kanya muri iki kiganiro ku Mpemburo TV ndaguhamagaye wino wongera ubane natwe wongera utwigaragarize ibigiye kuva mu kanwa kacu ntaba ari twe tukubere mikoro na urangurura ubwira ubwoko bwawe nirukanye imbaraga zose z'abadayimoni imbaraga z'umwijima ndazinanije mpamagaye marayika w'umwami Imana wa wundi wadusezeranyije wa wundi watubwiye yuko azabana natwe mu byo tuzavuga byose naze yigaragaze mu izina Chayes, umuntu wese uteza amatwi impemburo ndamusengeye yakira umugisha wo guturukaho umugisha wo gukira indwara umugisha wo guhembuka umugisha wo kwakira amashimwe umugisha wo kwakira agakiza umugisha wo kubona Imana mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen amen mu byukuri ni iki kintu muri umurimo w'Imana kikubabaza cyane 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 ngiyendaza kuvuga kuri angle y'abakozi b'Imana no mu mitangire y'ubuhamya bwabo n'iki kintu kikubabaza nk'umukozi w'Imana mugenzi wabo ni uburyo umukozi w'Imana ashobora kuza gatanga ubuhamya akabutanga mu buryo yibwira ko ari kubaka ivuga butumwa cyangwa ari kubaka urugo rwe bikarangira senye urwo rugo bikarangira senye asenye urwo rugo harabaza kuvuga gutanga ubuhamya se bagasenya n'ingo ese cyane cyane bikunze kuba mu badamu ugasanga nk'umudamu araje atanze ubuhamya yamara gutanga ubwo buhamya umutware we yabwumva bikarangira amutakarije icyizere yego urugero ubu urugero umugabo ashobora kuba yaragushatse atarazi yuko wigeze ubindaye yego waza rero kubera ko iryo bangu utigeze urimubwira waza wavuga uburyo warindaya uburyo mbese washayishije mu byaha akukanye kagutakariza icyizere n'urugero ari umwe mu bavuga butumwa bajya batanga ubuhamya yuko ngo yasambanye cyane akagera ku rwego rw'uko amera niba ari umurizo muntu uza ku kibuno simbizi umurizo none nyumvira nk'ubwo buhamya umuntu watanze ubwo buhamya niroriye ishimwe roriye urakoze cyane yego uko yabutangaga yashakaga kumvikanisha yuko hari ibitangaza bikomeye Imana yamukoreye ariko nyamara akibwira yuko ari bwo ari kubaka ivuga butumwa kandi nibwo ari kuryisenyera ubwe ariko ni byiza kuvuga imirimo y'Imana kuko niba Imana yaramukijije ikintu nka kiriya imukuye mu byaha ni ngombwa kugaragaza imbaraga z'Imana ko Imana inakura abantu mu byaha icyo ndacyumva ariko banzure ngo ubutumwa butambutse gute bugize umumaro ungana iki muri societe niba atanze ubu buhamya nyuma yaha kongera akagaruka akavuga ati mfite ikibazo cyo kutabyara yego kabiri hari ubuhamya bwiyomerutse kubona ku Isimbi TV avuga yuko ngo umugabo yabyaranye n'undi mugore ngo ubuwe ngo ni Ana uwe ngo ni Ana ni Hana ngo noneho ngo uwo mugore we ngo ni Penina ngo ubundi ngo niwe ukundwa kaje eske wakoze ibyaha urashayisha ingaruka z'ibyaha zimaze kukugeraho ntiwanemera kugeragezwa nk'uko Imana igize gute ibishaka uhise ubona ko ikibazo ari uko utagize gute utabyara none se yarabivuze ko atabyara ya yarabivuze ariko kutabyara byose ikibazo kuko nanjye ubwanjye maze kubyara kabiri mpfusha sibyo rero icyo ni ikigeragezo cyanjye yego nta nubwo nzi n'ikibitera ariko umuntu wamukurikiye ahita yumva ko no kuba wenda afite ikibazo cyo kutabyara bishobora kuba bituruka muri zangaruka za bwa buhamya bwa wa murizo yameze none se ibyo bikaba byaba inkomoko yo kugira ngo umugabo ashaka undi mugore cyane bishobora kuba inkomoko kubera ko buriya ikintu cyungura umuryango ni urubyaro
sibyo niba umugore yitangiye ubuhamya akagaragaza ibimenyetso by'ubyo ashobora kuba azahura n'ikibazo cyo kutabyara cyiteka uko biri kose umugabo yahita ashakisha izindi nzira yororoka sibyo rero kuba yazishakisha wenda ku ruhande rumwe ni gikomere kuri Lorie yego n'urugo rwe ariko ku rundi ruhande byari kubanza bikaganirwa bakabanza bakarindira Imana akabona gutanga ubuhamya bumeze nka kuriya ejo wundi durutse kwa Charlene ari kutubwira ukuntu ADPR yamubabaje kamukomeretsa ko yayisotsemo ku ruhande rumwe ntago nemeranywa nawe kubera ADPR arayibeshyera arayibeshyera gute ngiyewe icyo nkubwiye ku ruhande rumwe kubera sindi umukristo muri ADPR yego nitwakoranye ivuga butumwa ritandukanye yego ADPR yamubabaje tese baramuvuze nize kumuvuga bamuvuga ukuri bitandukaneye no kukubabaza bihuriye he no kukubabaza bamuvuga gukuri se nize nkubu ngiyewe nibamvuga ngo Ezechiel abyarapfusha uko si ukuri bazabavuga nize nibavuga ngo ntubyara waberetse umwana bundi bagacece ngo gwiki ubuse uriya mugabo hari ejo bundi ntiyavuze ngo nambaye ibikote imana yankubure yego mu byukuri uburyo nagaragaraga wabonaga atari byo ntago yigeze nabeshye ntago yigeze ubihakana none se mushinzi ibyaha ngo yamvuze hari giye abantu batuvuga ukuri niba batuvuze ukuri tujye twihangana duceceke cyane riba ari nka video record merutse kumva ama masharire hari gutukana ari gutukana niba vuga ngo yatukanye ari gutukana umukozi kandi ni umukozi w'Imana nge narayumvise kuri telefone yayoherereje umuntu ngo ngiye nguranyitendekaho ngo ntabwo uzi ngo umuntu witendekaho ibindi simbi mama sharire sibyo niba vuga ngo aratukana bazaba babine wumvaga ari gutukana cyane uburyo hari ukuntu umuntu avuga akavugira muri kamere cyangwa se bitewe n'ukuntu ateye akabwiza abantu kuri kamere y'ukuntu uri igaragaza icyuri cyo no muri societe wumvise ari gutukana cyane kuri yo rikodi sinzi icyari cyabiteye ngo umugabo we ngo yamwanze ngo yigiriye ahandi ngo ntateze kongera kuzabana n'umugabo uwo muntu rikodi yarayunyumvise agati nyumvira wawe nari ndi kumutaka mvana mama Charlene n'umukozi w'Imana nemera n'ikiganza kiwe cyonyine kiba giye nyimara kumva bya bitutse bitambihindura zero ubwo surambira ngo none se iyo record niyo yatumye ubihindura zero cyangwa hari ikindi kintu kindi kihishe nyuma yo kugira ngo umutakarize ikizere nk'umukozi w'Imana wemeraga se byo byonyine buri yareka nkubwire niba uri umukozi w'Imana ukagira uruhare mu kwisenyera urugo none se mama Charlene wisenye ariko nawe tubwiza ukuri niwe wisenyeye ariko se Vitali yubatse atashaka kubaka se umuririmbyi umwe w'isi yaravuze ngo nicyo utabona ko mbikwereka imivugire yanjye imikorere yanjye utundi sintu shyizeho ni umutoma waba ari kubushyigikira reka ngarukiraho imikorere y'umuntu igaragaza icyari cyo mu rugo yego njyewe reka wenda niherewe njya kurambagiza ubuzima narindimo ntabwo bwanyemereraga kurambagiza ntabwo wateretaga ntabwo bwabinyemereraga ngaho rero noneho wa mukobwa nashatse ari we fiance wanjye nagiye mu giterane ngishoje ni ubwe washotoyanya anyandikira ka SMS kaka SMS gatangira kuntinyura kamaze kuntinyura mbona gutereta bivuze ngo iyo ukijijwe ufite agakiza kari hejuru karuta akumutware wawe yuri umubyeyi umugabo na wageraho akabona zambuta umwerera yaragize akagendera mu murongo na urimo mbese imbaraga z'agakiza afite uzamukurikire cyane uzabyumva nzabyumvira arundi mugore wigeze kujya atubwiriza cyane ramamara neza neza iyo yahagararaga ku ruhimbi iyo yakubwirizaga abwirizaga abagore akavuga ngo umugore utobaho umugabo we urumva nazajya mu ijuru nyuma tugiye kumva twumva yishyingiye mama Vanessa twumva yashatse undi mugabo ataye umugore ataye umugabo n'abana batandatu kamere rero ya mama Charlene na mama Vanessa
ni zimwe ni zimwe se gute ni zimwe nabakozi b'Imana twemera none se niki kintu unenga mama Charlene mwivuga butumwe Charlene ni kintu munenga kamere yiwe yo mu buzima busanzwe bwo mu rugo ayikurakana yizana no mwiyoboka mana mupfa kuba mufitanye ikibazo uburetse bura nubona ko nganze ikibyima ntagiciye hejo uburetse uburetse nzaba nkumvisha record ubu ngo witeguye kugiye kwakira nge ndamwiteguye umwiteguye gutese ariko nagira ngo mubwire hano nakizwe agaragare ko yahindutse siko bimeze se niba wahindanye emeri intege nke ureke gukomeza kubeshya abantu kukijijwe kandi udakijijwe uti nakizwe nakizwe ariko arakijijwe sura umugabo nayongwe nakizwe ariko kwirirwa yibere muri zunguruka ahanganye na sarongo iyo ngwe se ndakijijwe wowe kandi yo ngwa mwibuka inyarugenge uzi cyuma yarafite inyarugenge nari umugabo ntihabwa intebe babarira cyane ibyo by'inyarugenge ni ibyibyo sibyo nuza pastor Joel asigaye amurusha gukiranukira Imana ariko yanatangaje ko ari we mukiranutse usigaye mu Rwanda ntago uriya mugabo namutera ibuye ariko wakwereka abantu baguha icyifuzo bakubwira ati wokabye wambara ugasengera yongwe ko yandiriya yanjye urumva nukibaza uwo muntu uyahekenya gutyo umuntu utabwira atakira nsengera sibyo akira nsengera mfite icyifuzo iki niki mbere yuko umusengera ahita kubwira ati banza ushyire kuri nusu kuri mama impano y'Imana igurishwa iti none se bari kugurisha impano y'Imana nuse nsengera apotre yongwe nsengera eh kuri mama yanjye niyi banza ushyireho ituro kugira ngo mbone uko ngusengera sibyo none se ibyo ni ubukristo cyangwa ni ubupagani n'indanini ariko hari ukuntu umuntu agusaba kumusengera agukuye mu kazi ukavuga ati ngo banza uherejeho nyine insimbura mu byizi ibyo ntibibaho ni ubupagani bugeretseho n'ubuteka mutwe urumva nyamara uri kuvuga amagambo akomeye erega ikintu Imana idushyiriho ni ukubwira abantu tukabamenyesha iby'ibyaha byabo ariko ejo bwo nabonye iyo ngore bamujyanye mu nkiko ubwo bazamumanika ubwo bamwitendetse nakizwe rero kugira ngo Imana imugabanyirize ibihano ya Ezechiel reka ndisome hano gake ariko ubanza uvuga ako kantu wari ugiye kuvuga mbe nshaka rino jambo nubu rishaka nta kibazo nubu rishaka Ezechiel uyu munsi yaje yabana ye nakubwiye nti naje mvuye banguka ngo utaba yaje mu mavuta yo hejuru ntaga ari guca ku ruhande ariko nca ku ruhande njya heke ni jambo nyamara wasanga ari kinyo cya DPR kuzisa none se nacyo kirimo reka turisome wumve ukuntu bisigaye bihagaze ni Yesaya 14 guhera ku murongo w'9 haravuze ngo ikuzimu hasi hahagurukijwe no kugusanganira hakuye abakuru bo mu isi bose bapfuye hakuye abami b'amahanga bose ku ntebe zabo abo bose bazakubaza bati mbese nawe ubaye umunyantege nke nkatwe uhanyije natwe icyubahiro cyawe n'amajwi yawe n'inanga zawe bimanuwe ikuzimu usasiwe inyo uranazoroswa urumva ikibazo dusigaye dufitanye n'Imana iri jambo urisomye tumaze kuvuga bino bintu maze kuvuga kuri Lorie ukuntu yisenyeye maze kuvuga kuri mama Charlene maze kuvuga kuri mama Vanessa maze no kuvuga kuri Yongo guca iryo jambo ari ryo yisemo gusoma iri jambo aba bose ni ibikomerezwa mu murimo w'Imana ntabwo baratewe ntibamenya ko batewe baragwa ariko ntibamenya ko baguye bagahora bibwira ko ari abakristo kandi ijambo ry'Imana riravuze ngo ikuzimu hasi hahagurukijwe no kugusanganira hakuye abami ku ntebe za abo bose bazakubaza bati mbese nawe
uhwanyijwe natwe ko nibe natwe buriya nuza sarongo arabana zabaza ngo nibe nange nararaguraga nka nabigaragaza aya aya bantu nayaryaga kubera ibyo nabakoreye wowe ko mbere yuko ubasengera wabanzaga kuyabaca wanasenga keshi bikaba bitaciyemo bagahora bitwaye bafite urubanza ku mana biti nawe ubaye nkanje njyewe ndimo ndazira ukuri ariko nkawe urazira iki ko wavugaga Yesu umujinya wawe uburakari bwawe kwishongora ku rugo umugabo yakubwira ngo mugandukire ukamutera inkokora nawe ubaye nkatwe n'ukuntu wubakaga izasenyutse urwa utashoboye kurwubaka ikibazo ubaye nkatwe abo bose bazakubaza ngo icyubahiro cyawe urakinyazwe usasiwe inyo uranazoroswa ni ijambo rikakaye ariko bibabaje biroje no kuba tuvuga imana tukaba tuvuga ko turi abakozi b'imana ariko ugasanga agakiza twarakimuye turarikira ibindi bintu ariko imana ihora yicaye ku ntebe y'imbabazi uranyumva ihora yicaye ku ntebe y'iki y'imbabazi ititaye ku cyo wari uri cyo mu gihe cyashize menya ko warangiye wongera usaba imana imbaraga ikumanurire umwuka wera naho ibyo kumwangura ibuka nyarugenge yongwe ni nyarugenge nyine turamwibuka ariko ntabigwa afite nk'ibyo masumbuka afite uyu munsi sibyo ntabigwa afite nk'ibyo zigirisha utafite ntabigwa afite nk'ibyo ntambabaza afite amarira y'abantu ari imbere y'Imana barimo bararira bishyuza ibyabo rindira rero uraje uzurebe akimana n'abantu bari kubyishyuza bikuva ati mana kuri aba mudushyizeho utubwira ko ari umukozi w'Imana ari umukozi wawe bimeze bite uriya mugabo yarakoze ati yarambwiye ati kuri umukozi w'Imana iguhemba iki ndemera n'abandi ndakazahare ka Yesu reka nkomeze nizaharire ariko Imana ikeneye ko mu by'ukuri tuyivuga ukuri kwiri niba ari ubwoba bw'ubuzahare twaciyemo twemere twigumire muri ubwo buzahare imana yo mwijuri zatugirira neza njyewe rero ntabwo nca ku ruhande ntibibaho ikibyimba ngikanda ngihereye ku mutwe wacyo urumva nkakirangiza neza biba byiza rero iyo wemeye kutsinzwe ukihanira imana njyewe ntazanshake ngaze ngo musengere kuko ngo bafite amagarade yuko ari abashumba ngo ni abapasiteri barimitswe ngo umuntu nkanjye ngo ntago namurambikaho ikiganza nta kibazo agende yisabira iyera ariko ijambo riravuze ngo ikuzimu hahagurukijwe no kugusanganira icyo waba uri cyo cyose harahagurutse abami abapfuye n'abagize gute abo ngabo bazakubaza ubaye umunyantege nke nkatwe icyubahiro cyawe urakinyazwe ya majwi na za ntanga na za inimiri digi urayibutse gucira ni nonaha urumva ibyo byose biramanuwe uje kwisasira inyo uranazoroswa ariko bibiliya yarambwiye ngo nimushake uwiteka bigishoboka kagira gute abonwa nimumwambaza akiri bugufi akiri bugufi umunyabyaha nareka ibyo yibwira ukiranirwa nabikomeza ariko icyaba cyiza ni ugushaka uwiteka bigishoboka kabona yego icyo nakubwira Vital uyu munsi aba abiyita ngo nabakozi b'Imana siko biri Imana irahagurutse ibyo muri kwibwira nibyo muri gutekereza muzabirebesha amaso muraje muze kubona akimana natwe tuvuga ngo turabatumishi ba Mungu ari abantu ije guhonda noneho wa wundi wibwira ko yazamutse ugiye kubona ya murambitse Imana igiye guhonda abantu ayayaya igiye guhonda no kwica rugeretse kuko hari ibintu Imana yamaze kurambirwa aha
Ezechiel tugana ku musozo w'iki kiganiro ntabwo turi buze gutinda cyane ndagira ngo umbwire nk'akantu kamwe n'iki kintu bano bakoze imana bakora mu byukuri niba bigaragara nk'uko ubitubwiye ngo bagiye bisenyira byinshi n'iki kintu bakora kugira ngo bongere bagaruke mu murongo bongere banagirirwe icyizere hanyuma ituduhana nimero za telefone uhituna dusengera kugira ngo tugane ku musozo urakoze Umuhanuzi Eliya yaravuze ngo muzageza he guhera mu rungabangabo. Niba muziko witeka ariwe mana ni mumukurikire. Ariko niba muziko ari bari aba ari wo mugira gute mukurikira. Yego. Ahitava ngo ndi umuhanuzi w'uwiteka usigaye. Ni muze duteranire ku musozi Karumeli. Muhamagara imana zanyu nange ndahamagara yanjye. Iri budusubirisha umuriro araba ari yo mana. Yego. Ngo umugabo witwa Ahabu ntiyamusubiza ijambo narimo. Ariko mbere yaho ngo ahabwe akimara kubona umuntu witwe Eliya yaramubwiye ngo ni wowe Eliya n'umuruho wateje Isiraheli Eliya yaramubwiye ngo ntabwo ari nge wateje Isiraheli umuruho ahubwo ni wowe n'inzu ya so avuga ngo mpimfize byiri dutera bateranyijwe no gusenga igitangaza cyabaye Eliya yasanye igicaniro amenya ko igicaniro muri Isiraheli cyasenyutse bakoze b'Imana namwe Imana yahamagaye haya impano tukaba dusigaye ku mpano gusa nimuze dusane igicaniro Aleluya nitumara gusana igicaniro Imana igaruke muri twe ibyago indwara z'ibyorezo amakuba Imana igambiriye guteza isi yose bikurweho nuko twasanye igicaniro bitabaye ibyo ngo ugerageze ugarure icyizere mu bantu ubwo abantu bagutakarije icyizere Imana ni iki gufitiye icyizere ndumva ariyo nama natanga aba bakozi b'Imana uhereye kuri abo kuri ba mama Charlene abo ba nyakubaho ba Pastor Yongwe abo bantu za nabande nabari yabose ureba urumva nibasa n'igicaniro gusa n'ikimana ibasaba Imana yongere zikorane namwe nabo nkuko yakoranaga nabo mu gihe cyatambutse ariko ubu ngubu bitubeshyira nago bari gukorana nayo yabateye umugongo n'icyo ngicyo rwose yabateye umugongo ahubwo ni mureke yagurutse ba Dawidi nkatwe ihagurutse banuza bamwe bakubita Goliyati bamukubitira mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo basuzuguye yego duhe nimero za telefone haleluya ndafashijwe mana ishimwe ni 0787 68 76 6 1 iyo niyo nimero yanjye ya telefone nitwe Ezechiel Rukundo nibagende bankurikire kuri Kiranuka TV habaho indirimbo zanjye Iyo nzi ikora ku mitima ya benshi ni yitwa aha turi hahoza abandi. Bongere bagende badukurikire kuri filime yitwa biva mu gusenga kuri cano yitwa Gibion. Bakande subscribe, share ndetse na comment hanyuma dukomeze dukorera uyu mwami Imana kubera ko kumukorera nasanze nta gihombo kibamo. Umuntu wese ufite gahunda yo gukorera Imana finina, Imana izamufininisha. Ntabwo Imana ikeneye abantu bafinina, abantu nibahagare mu muhamagaro, Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagenderere. Uwiteka Imana iri mu ijuru. Ndagushimiye kandi ndaguhimbaje izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ngibyi ibyo washakaga ko tubwira ubwoko bwawe. Turabikoze tubivuze uko wabigambire n'uko wabishatse, ubiherekeresha umwuka wawe wera kandi bigire umusaruro mu mitima y'ubwoko bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga z'Imana n'ububasha bw'isumba byose bikora imirimo n'ibitangaza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.